Ni minota mike iciyeho ikipe ya Rayon Sports igiye ku mbuga zayo nkoranyambaga ubundi ishyiraho poster iriho ifoto y'uwitwa Joakim Ojera ngirango nyuma yuko ishyize iyo foto y'uwitwa Joakim Ojera hari amagambo yarayikikije kabisa ari nayo ngiye kuba mbasangiza asa amagambo yarayikikije gusa hari n'ibitekerezo by'abakunzi ba Rayon Sports baje kuba abatanga wecyo usabwa atega amatwi iki kiganiro cyose kugira ngo byinshi ubiso banukirwe gatanu kuri gatanu Joakim Ojera Reka mbasuze kandi mbifurize kugubwa neza abakunzi ba Wezo TV Show ni TIG tura muziki nkuko mumaze kubimenyera kabisa ngira ngo post ikipe ya Sports ije kubipostinga ku rukuta rwayo rwa Instagram hari amagambo akikije iyo post nkuko muri kugenda mubibona kuri screen handitse ngo ubururu bwacu agaciro kacu twigurire Joakim Ojera intego miliyoni 25 z'amafaranga y'u Rwanda aho kunyuza umusanzu abari mu Rwanda na kanyenyeri 72 urwego diaspora cyangwa se abanyamahanga ni 078 68 195 association Rayon Sports ngayo amwe mu magambo ari kuri iyi post hariho ni foto y'uwitwa Joakim Ojera ubona ko abariyo bari gusaba umusanzu bamwe mu bakunzi bagikundira mu rwego rwo kugira ngo babashe kuba bahereza kontara uwitwa Joakim Ojera uretse kuba iyi post iriho n'amagambo niyo foto yitwa Joakim Ojera no muri description hari amagambo yaje kuba yandikwa atandukanye handitse hati ubutumwa bugenewe abafana ubuyobozi bw'abafana ba Rayon Sports bwatangije ubukangurambaga bwo gushyigikira ikipe kuri gahunda y'ubururu bwacu agaciro kacu baje kuba bashyiraho akemoji k'ubururu ndetse na kumweru n'utuye emoji tugaragaza amabara ikipe ya Rayon Sports yambara kabisa ngira ngo nyuma yuko iyo post ayishyizweho bamwe mu bakunzi ba Rayon Sports baje kuba batanga ibitekerezo uyu yitwa Simon yagize ati miliyoni 25 ku mwaka umwe yaba yibyereye kuko ibaye ibiri baba batanzeho 50 kandi ntayakwiye pe undi yitwa Kayijamahe yagize ati ko bitari gukunda se ndi gushaka kuyatanga bikanga bari kumbwira ngo no pending action mu bikosore twigurire umukinnyi undi yitwa Dominic yagize ati no gukandagura akanyenyeri ariko muzakinisha abanyamahanga gusa mbega murera harya ngo mugura impano ni mugura profile reka turebe uko bizagenda undi nawe yagize ati munsobanurire ibintu neza miliyoni 25 ni imyaka ibiri niba ari imyaka ibiri turayatanga ariko umwaka umwe byaba ari ukwangiza ngira ngo n'ibitekerezo byinshi byagiye bitangwa kuri posta nawe ushobora kunyarukiraho ukaba wakwandika yewe ugakomeza gushyigikira n'ikipe yawe ya Rayon Sports murera gikundiro alright ngira ngo mamwe kumwe na TG tura muziki kandi subscribe kuri jana kugira ngo amakuru mbagezeho atazajya gucika umunsi ku wundi tubagezaho sport tubagezaho ayabahanzi yewe n'amagambo y'ubwenge nawe uta ciao ciao